Kera hariho umwana w'ikizeze akitwa Joriji Baneti. Umunsi umwe nyina amwohereza kumugurira inshinge ku isoko, umwana aragenda. Amaze kuzigura, agaruka zipfumbatse mu gipfunsi. Ageze mu nzira, abona inyoni yafashwe n'umushibuka mu kirundo cy'ibyatsi byumye. Ariyamira ati yoo, mbega inyoni nziza, kereka nyifashe. Agira za nshinge azishyira muri bya byatsi, yanga ko zimubuza gukoresha amaboko yombi. Amaze gufata ya nyoni, agaruka gushaka inshinge muri ibyo byatsi. Atazibuze ga, arashaka, aho umugabo abona rumwe, izindi arazibura. Bigeze aho nk'aho yagatashye, aribwira ati mama ndamuzi arantonganya ndetse aranankubita. Reka nshire ubute nzishake sinamukira. Dore rero nawe ngo yungutse ubwenge, ashinga ku byatsi abira inkongi ngo aze gushakira inshinge mu ivu. Mbese ubwo yari kuzibona, rega ntiyari ikizeze, yari akabije. Nuko amaze guheba arataha yifashe mapfubyi. Nyina yumvise uko byagenze ararakara, niko kumubwira uti wacyo ntazi we, imifungo ibiri y'inshinge niyo wagombye gushira mu kirundo cy'ibyatsi, wabaye wazitungaga ku kuboko kw'ishati. Dore ndajya gutyarisha isuka cyangwa nayo uyite. Joriji isuka arayibatura aragenda yishimye kuko nyina atamukubise. Aho muzi uko yabigenje bamaze kuyimutyariza, umusa w'isuka yawushinze mu kuboko kw'ishati irashishimuka. Nyina amukubise amaso n'ishati yacitse, atera hejuru ati wanjiji we, urabona ngo urapfumura umwambaro wawe, wabaye watwaraga iyo suka ku rutugu. Cyo najya gucyura ingurube iri hepfo hariya mu njumbure. Joriji agenda ubwo. Abonye ingurube yibuka ibitutsi bya nyina, niko kuyiterera ku rutugu. Ya ngurube igira ugutwi kwa Baneti irakurya. Noneho nyina amubonye indura yiva hati, yoo, wagipfuwe, ingurube yarinze kuguca ugutwi ureba iki? Wabaye waza guyikurura inyuma yawe, ntacyo uzimarira noneho ndahebye. Cyo najya kwa Veronika gutira inkono yo gutekamo inyama. Joriji Baneti yiruka ubwo no kwa Veronika mu gacyamo. Amaze gushyikira inkono, ashumika umugozi mu mukondo agenda ayikurura inyuma ye. Hogi. Igikono nacyo kiramuhima, genda cyenda kumuca ibitsi inzira yose. Ageze mu irembo, nyina amukubise amaso ati hyuu, ati Joriji we, nibakureke uri inka mu zindi, nanjye nguriye inka. Ahwe, nayo ntuyigejejeho, nkuye y'amaso sinzasubira kukwakura. Ejo ntaziruka ku gasozi kubera wowe. Nyamara nta mubyeyi ucika ku mwana we, baca umugani ngo ubyaye ishyano araryonsa. Bwagiye kwira, nyina aramubwira ati mwana wanjye ni wowe mfite wenyine, ni wowe nkunda, ntukababazwe nuko ngutuka. Mbangira ngo uce akenge nk'abandi bana. None dore ngiye kugura umunyu n'urusenda byo gushyira mu nyama kugira ngo zize kuryoha. Usigara uncaniye ndatebuka. Nubona inkono igiye gukama ntaraza, wongeremo utuzi dukeya, uramenye ntushyiremo menshi, ataza kubishya umufa. Nyina amaze kugenda, Joriji asigara ku nkono aho utagira umuriro, acucagira amazi make muri ya nkono. Bigeze aho agira inyota, nuko ajya kunywa divayi. Idebe rya divayi ryari riteretse ku gasanduku hamwe n'andi, rifungurirwa mu ndiba uruhande rumwe. Amaze gufungura ngo anywe, yumva umurango uratunguye. Ahaguruka bwangu yibagirwa gusiga afunze rya debe, ajya gucucira amazi mabisi muri za nyama. Agarutse kunywa divayi asanga yashiriye hasi, atera hejuru ati ye baba we, noneho mama aranyica. Atekereza ati ibyiza ni ukubihisha. Nuko arakugendera ku mufuka w'ifu, ayinyanyagiza mu kiziba cya ya divayi. Nuko inkoko yarariraga amagi imwikanze irikokoza. Aneta yumvise, ayibwirana umujinya ati ceceka wandondogozi we, uramenya utaza kubibwira mama. Aba yakibivuga, ayitera bigeze umujugujugu w'umuhoro, ayigesa akajosi iracuranguka. Abonye ayishe arataka ati ye baba we, noneho amagi azararirwa nande? Reka njye kuyararira mu kigwi cyayo. Nuko Baneti ajya kubunda hejuru y'amagi. Nyina arashyira araza. Joriji uri he? Ndi hano mbundikiye amagi kuko nishe ya nkoko. Wishe ya nkoko wayihoye iki? Yashakaga kundega kuko nangije ifu. Wangije ifu ute? Nayisutse mu kiziba cya divayi nari imaze kumena. Wamenye divayi yose yariri mu idebe? Mbega igihu cya nyantango mana y'ijuru. Noneho tugiye kumera dute? Dusigaye iheru, dusigaranye amaso yo kurira gusa. Dupfuye rubi,
rumwe rw'imbwa zitungwa no kugondoza rubanda no kuyoboza amacuti. Nuko Nyamugore asohoka arira ahetse amaboko, Joriji baneta amwoma mu nyuma. Bwari bumaze guhumana, umuntu yajya kurora undi akabanza gushishoza. Nuko wa mubyeyi abonye ko umuhungu we amukurikiye, aramukomera ati, uragwa hehe Joriji we? Va gusiga ushitse urugi wacyo ntaziwe. Nuko baneta arakimirana n'imuhira, agira rwa rugi arushikantuza ku muryango, aruteherera ku mutwe akurikira nyina. Undi asubije amaso inyuma, abona baneti n'urugi ku mutwe, arumirwa ati rishyano ndarikira nte? Wakizezewe ninde ukubwiye gushikuzaho urugi? None se wombwiye ngo ndushike? Sinari nkubwiye ko urukururiraho gusa kugira ngo nibura dusige rwegetse ku muryango? Nuko rero numvise nabi, none se mbigenze nte? Ni ishyano rimwe ribi ritagira gihanura. Nuko Joriji na nyina barakomeza baragenda. Hashize umwanya bumva amajwi y'abantu imbere yabo. Nyamugore ubwoba buramutaha, nuko abwira umuhungu we ati, turashize, reka twurire igiti, abo wumva ni aba nijoro. Hashize umwanya Joriji abwira nyina ati, mawe ndakubwe, ndumva nshaka ko kandi sinshobora kwihangana. Nyina aramubwira ati, ikomeze wakirogewe batatwica. Joriji ati, sinabishobora kandi sinagerageje kwihangana gake, uruhago rurenda guturika, biraba uko byakabaye. Agize ngo ararekura, inkari zose ziboneza mu nkono y'ibisambo. Naho bya bindi egoko, ngaho rero imvura yagwa hehe, irahise uno mwanya, ahari n'intonyanga. Ntacyo bitwaye ariko, ikivuye mu ijuru kikagwa mu nkono kiba ari cyiza. Ibisambo ntibyabyitaho, byikomereza kubarura amafaranga. Ni nacyo cyari kibibabaje, ngo hatagira ikizimba ibindi mu migabane. Joriji amaze akanya yongorera nyina ati, ntabwo uru rugi rurandemereye, ibinya bimaze kuza mu mitsi, ndumva rwenda kuncika. Nyina aramutwama ati, rukomeze wakivumewe batatugirira nabi. Urugi rumanuka hejuru no hagati ya bya bisambo ngo pi, umutima ubihubukamo bikwirwa imishwaro. Byiruka amasigamana, kibuno mpamaguru, bigenda bitarora inyuma. Bimwe biti twakurikiwe, ibindi biti ijuru rigiye kutugwira. Joriji na nyina babonye byirutse, bamanuka ubwo, batangira kuyoragura bya bifaranga, buzuza imifuka, ibindi babitonda ku rugi, bafatanya kwikorera, basubira imuhira bishimye. Sinjye wahera hahera Joriji baneti na mama we. Maze Rwabugiri amagaye umugaragu we ati, mbe wumva wumvishe undi ngo numvishe data mujangwe, sugo mvishe ngize ngwiki.